Ariko Maji, kankubaza. Iyo urebye ubona nk'iyo telefone ikumariye? Telefone nkirebamo amashusho, downloadinga no kuri YouTube. Amashusho? Ni kwifotoza. Ntabwo sindumva ari umukobwa wakubita. Ese urumva nta kibazo ufite? Ariko nyihamagazaho mama. Nyoko nyine byose bikazamarira. Wagombye kuba hari abana uterete, genda mukifotozanya, warababuze se? Hari igihe badufatiye ifoto ya classe kera nyine, nko muri Ifoto ya radiyo. Karate. Reba nk'uriya mwana uri hariya, wamubonye? Reba uburyo yashizemo ingofero, uri kumureba? Yazo ya ntabwo yaba nka muri ba bandi. Babura ubwenge, mutatu wamugenzi. Weya, ntiwasanga yaromekeshejeho inzara. Ukinisha umukobwa w'iki gihe, umukobwa uromekaho inzara, inzara akazigereka ku zindi, Ni izawe. akagereka umusatsi ku wundi, akagereka agapfumuza amazuru. Umva, ubwiza bw'umukobwa ni umusatsi, ni inzara. Nabwirwa n'iki ubwo ngere no kuki atangerekaho undi? Ugira muri ubwo, komeza wasame ugire ngo wajya ukamuvugisha. Se ntakubeshe, nta nubwo nanabyiviramo. Cyamworoye amatungo magufi sha? Inkwavu. Intama, ukuntu waziragiye ubwo zikagukandagira. Ya, nabivamo nawe gusa nagenda nkamubwira ngo Genda wowe, umva nkubwira, genda uhite umubwira ngo salama kapo, ndakwemera mwana. Salama kapo. Ndakwemera mwana. Wemera nde? Wowe. None se wareka tukavuganamo gakeya? Ndahambwira. Ne, yarambwiye ngo nkubwire kuko Ninde? Uriya. Uwuhe se ko ntamubona? Uri inyuma yanjye. Yagutumye ngo ikirere? Mubwire yuko nkukunda pe. Hanyuma se? Ah, kamanzi kanze ngire. Arambwiye ngo nkubwiye ko nkukunda warumwe. Ngo? Arambwiye ngo nzagukunda mpaka inko zanjye zitangiye gutera. Siko mwubaha ukore no kuza ko mukana nta soni. Ntabwo ari igitutsi, ariko icyo ntabwo ari igitutsi. Ntabwo mbwiye ngo urankunda warumwe. Kari kabaye nk'akansobye, ariko arambwiye ngukunde nk'uko nzagukunda kugeza amata ahindutse vidange. Wintesha igihe, amata ahinduka vidange habaye iki? Nyine ibyo nibyo nkusezeranyije mu rukundo rwanjye. Umva, ubundi uri muzima cyangwa urarwaye? Ariko manza nibagiye maka nibyo, nta ndi muzima, oya, nako ndi Imbere muzima. Se nyine. Bigenze gute se? Ariko uzi ukuntu asa? Cyamufotore mukuzanire. Ubwo nanone biraguca. Akureba mu maso kwita Tega amatwi. reba icyuya mfite. Oya, tega amatwi, nakubwiye ngo genda umubwire ngo ndagukunda kugeza isi irangiye, nzapfana nawe. Hute mujyana mureza. Nanone urabyibagiwe. Aciye mu maso, ahubwo yaranandambuyemo amenyo. Kambikwandike ku rupapuro, noneho nibikunanira ntuzongere kugendana nanjye. Shiraho izina. Ubwa mbere ugiye kuvuga ngo ngukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Banzaho izina ryawe. Nta kibazo, hano wandikeho ngo nkukunda nk'uko ikimonyo gikunda voka. Ushireho izina Uwo ryawe. ni umutoma wa kabiri. Hano umubwire ngo ndagukunda kugeza inkoko zanjye zirangije gutera. Wabyumvise? Ibyo bintu wabimusomera nta nuko atariho. Kuva biriya byanditse bimusomere gutya. Ushireho izina ryawe unasinye ko ari ibyawe. Ntanasinye akira. Mubwire ko ari wowe. Ujya umubwiye ko ari wowe neza, ngira uguterete hano. Ubu nawe bagiye baherekeje ahandi ngo bagiye kubyara. Kanze kubimubwira ni uko yagiye yanankuramo umutima. Noneho arambwiye mubwiye yuko nzagukunda mpaka Nyabarongo igiye mu majyaruguru. Kandi uwo muhungu we nakwemera. Wi. Ah, kabonetse hese? Nyamirambo. Cyakira ukizo rero. Urebe rumwe cyangwa se ufate urwo rwose ite aha. Upfa kurucyazisha nkasanga biri tayari. Chérie, mbaye ngiye. Ugiye he? Ngiye mu kazi, ndahita mbaho. Ariko ubwo njyewe uzajya utunguza ibintu uko wiboneye? Ni iminsi 5 gusa, ntabwo nkunda. Ntibishoboka, ntaho ujya, ntaho ujya, ariko burya Ni kuki sinagenda kandi? Mvugisha iki kugira ngo ubyumve ko ntaho ujya? Kumva ibyo dufite bihagije kugira ngo twicara tukarya. Ntibihagije ko Bigashira. nta mpamvu yo kuntunguza Tukaryama ibintu. tuga? Ntibihagije ko nta mpamvu yo kuntunguza ibintu uko wiboneye. Urashaka kugira njye mutegura gute? Ntibampamagaye wumva? Ntaho uri bujye rwose. Nese ntimwabipanze? Ndajyayo. Ntimwashatse akazi? Ndajyayo. Ntaho uri bujye. Ndajyayo. Ntacyo, turabireba ko Ushaka uri kugira bujye. nzasare, ndajyayo, ndajyayo. Kandi reba utwo utegura vuba vuba, nk'iminota 5 nayo ni myinshi, 3 ndagiye kandi. Ntaho ujya, bureka nze nkwereke urajyayo utese. Majike. Wanabisoje se, bro? Shaka nzimanza nsezere umugore hano gatoya. Ah. Oh no! Serious? None se ni uku biza kugenda? Tororosha, tororosha, ejo bundi bashaka nyira. Ndebera, ndebe. Urambaza iki? Urambaza iki? Umugore mwiza. Mwiza se, mwiza mwiza ibiki? Umugore Ntacyo mwiza umbwira. umuhabwa n'Imana. Hanyuma? Imana yarakoze, yampaye umugore mwiza. Gusa ushatse kuvuga iki? Yampaye umugore mwiza uzi icyo nkeneye mu gihe gikwiye. Nari ndi mu gihe cy'ubushyuhe, ntekereza ko naho nari ngiye gukorera kariya kazi sinari kugerayo kubera izuba ryinshi. None? Aka ngaka unkoreye ni ka essence, urankuriye cyane, chérie yanjye. Imana ikumere umugisha. Nzagukunda kandi igihe cyose. Coca. Zuraza uri kujujuba. Kajya buke. Kujijita. Umugabo ategekwa n'umugore bigeze aho. Kandi ndebera. Ubuse Coca. ubuse urabwira nde kunyagira izuba riva? Apapapapa, ajya ngo nuko zubakwa sha. Urushaka nkuru narure. Uvuga uti naragenze ndabona. Urabivuga se? Umugore wanjye ni mutoya bihagije. Ah. Kumuhindura bizanyobera nk'uhindura igihugu cy'u Rwanda cyangwa Singapore. Ngaho hindura, simbujije. Mwe mwazanye abagore bangana nka za Ritiko, bizabagora muhindura. Ngaho hindura. Sawa, niba mudashaka ko dukorana umunsi. Hindura, nakubwira iki?